Bavandimwe wacu dukunda cyane twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Turashima Imana cyane nkuko twabibabwiye mu butumwa bwatambutseho abana b'Imana, abigishwa ba Yesu. Umwanzi ari ukuntu arimo kubiba ijambo. Yesu ashimwe, akabacengezamo shalom muri rwa rwego rwo kwiyunga n'andi mahanga no kwimura Imana. So twebwe twahisemo ko nta rya shalom, ni Yesu ashimwe ijana ku ijana. Niyo mpamvu tubasuhuzije Yesu ashimwe, kandi Yesu akomeze ahabwe icyubahiro. Twongeye gushima Imana mu buryo budasanzwe kuba turi kumwe n'umuvandimwe wacu dukunda. Araza kuvuga amazina ye, araza kutwibwira. Turi ahantu kure twahuye, Imana ihabwe icyubahiro ko yadushoboje guhura, buri umwe wese ikaba yaramurinze uyu munsi, ikaba iduhuje. Icyubahiro kibi cy'Imana. None bavandimwe, uyu mwanya turi muri bwa butumwa mumaze kumenyera, mukunda muri benshi, butambuka buri wa gatatu, hunga udapfa. Haleluya, hunga udapfa. Iki ni cyo gihe gikomeye turimo cyo guhunga. N'ukuri abatabibona cyangwa badashaka kubyumva bazabirebesha amaso. Kuko wanze kumva ntiyanze kubona, ni ku munyarwanda yavuze amen. Wanze kumva ntiyanze kubona. To abangaba babwirwa buri munsi, hunga udapfa. Bamwe bakibaza ati si ibintu mutubwira buri gihe ni ibiki? Nibanga kumva ntibazanga kubona. Isi ndayikunda cyane, kuko ubungubu yonyine irimo kutwiyereka, irimo kutwereka ko ari igihe kidasanzwe cyo guhunga. Ninde wanze kubyumva, ninde udashaka kubyumva? Ni uwitwa ko ari umukristo. Ariko ndashima Imana ko muri abo bose bavuga ko ari abakristo, hari abakristo muri rusange bagize miliyari zisaga eshatu enye ku isi, eshatu cyangwa enye. Ariko muri abo ngabo hari abigishwa ba Yesu, muri abo ngabo harimo umugeni wa Yesu. Abo barimo kubyumva cyane, ndetse iyo babonye ubutumwa nk'ubu ntibasinzira batarabubona, batarabwumva. Iyo babonye ubutumwa nk'ubu ntibasinzira batarabusangiza ku bandi mu mbuga zitandukanye, kandi baba bakoze ivuga ubutumwa rikomeye, rikomeye cyane. Gupartaja ubutumwa nk'ubu ngubu ukabusangiza abandi ni umugisha ukomeye. Reka dushime Imana. Turacyari imbere y'ubwiza bwawe, Data mwiza, kubw'ubuntu bwawe. Tugushima ineza yawe, tugushimira urukundo rwawe. Ngwino uganirize ubwoko bwawe unyuze mu mukozi wawe wateguye, Mana Umwuka Wera w'Imana. Wowe utagize icyo ukora nta wundi wagikora, utavuze nta wundi wavuga, utagaragaye nta wundi wagaragara. Duce bugufi, wowe ushyirwe hejuru. Urakoze Mana nziza, byose tubishyize mu maboko yawe, ndetse n'iteraniro ryose turisabiye umugisha. Ngwino Umwuka Wera w'Imana uganirize abo wateguye kuganiriza uyu munsi. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Muvandimwe turakwakiriye. Murakoze cyane. Yego, murakoze cyane. Nongeye kubasuhuza nanone mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amazina yanjye ni Shyaka Edward, umusore wa Gihubuntu na Kristo. Nta kindi nirata keretse agakiza nahawe na Kristo gusa. Kuko muri ibi bihe tunashyitsemo nta kindi umuntu akwiriye kwirata. Kuko hari ijambo nkunda ry'Imana rivuga ngo isi irashirana n'iki no kwifuza kwayo. Rero ibihe dushyitsemo turimo turareba yuko n'abatunzi by'isi ejo n'ejo bundi uwamenye Kristo by'ukuri azabirekura, kandi utaramumenye azasigana n'iby'isi ari gwagana kukurimbuka. So rero icyo kwirata, ubutunzi buruta ubundi ni agakiza, ni Kristo. Kuko hanyuma y'ubutunzi bw'isi bushira, tuzabona ubutunzi buhoraho iteka. Hanyuma y'icyubahiro cy'isi cy'akanya gato, tuzambara kudapfa n'ubwiza, dusa na Data, tubane na Data mu cyubahiro cy'iteka. Hanyuma y'imibabaro yose tuzabaho iteka. Rero natinze nanone ngira ubuntu bwo kuboneka imbere ya Redouze Ouvrier mu kiganiro hunga udapfa, cyangwa se mu yandi magambo hunga utarimbuka. Turi mu itangiriro, benshi bamaze gukurikirana ubutumwa, ariko wenda hari n'uwaba atarabukurikirana. Mu itangiriro mu bice 19 umurongo wa 17, Sodomu na Gomora bamaze gusayisha, ese gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka cyane. Imana yamanuye marayika wayo kugira ngo yitegereze koko ko ibihakorerwa ari uko bimeze, nta kwihana guhari, asanga niko bimeze.
cyokora sangamo umugabo umwe witwaga Loti n'umuryango we wenyine ari we warinze umutima we yirinda kwivanga no kwishushanya mu gihe cyari gikomeye ni nayo mpamvu yacaga mu biruwanyije kuko bari abantu niba bararushyaga Imana umuntu bamurushyaga bingana iki tsuko niba barababazaga Imana uwo muntu we bamubabazaga bingana iki tsuko ariko noneho Imana imuha imbaraga aca muri ako kabaro nako karengane yibabariza umutima kubwa barimbuka kubwa igihe cyari gihari kigoye noneho marayika w'Uwiteka arimo amusora yabanje kumubwira ngo genda ubwire abakwe bawe bose n'iki baze muhungane ngo abibabwiye ntibabikoze baravuga ngo yo ngo reka reka bareba ku isi iryoshye ibikorwa ari umunezero binezeza mu bitubahisha izina ry'Uwiteka mwihakana Imana noneho ku murongo wa 17 ngo aramubwira asora umugore n'abana n'icyo abashyikije ku marembo y'uwo murwa cyangwa icyo gihugu reka mvuge gutyo avuga ngo muhungire kuri uriya musozi kandi ntimutinde iki ni igihe cyo guhunga tudatinze mwene data kandi arangije avuga ngo ntihagire uwuhindukira ngo agire ate arebe inyuma arangije yongeraho ijambo ku murongo wa 17 hunga udapfa natwe uyu munsi tuje kukubwira ngo hari umusozi duhungiraho uwo musozi ni Kristo wenyine niwe wenyine duhungiraho tukabasha guhagarara kandi mu gihe gikwiriye kuko itorero riri hafi gutaha kugira ngo tutazakorwa n'isoni kandi tutazarimburanwa n'abanyabyaha banze kumvira Uwiteka ntuhindukire niba watangira urugendo rwo guhunga nawe utararutangira rutangire amahirwe aracyahari Kristo aracyahamagara kandi nawe warutangiye udahindukira ngo usubize amaso inyuma ibyo wahunze ahubwo tumbira umusozi ukomeza urugendo kuko Kristo araza vuba hunga udapfa hunga utarimbuka tudatinze rero ndi imbere ya kamera ya Rudouzovrier na ijambo ry'Imana umwuka yarayashyize ku mutima wanjye bitewe n'ibihe turimo nta kindi twahamagariwe keretse kubwira abantu kugira ngo bakizwe gusarura abantu barushaho gukizwa tubabwira ubutumwa bwiza kandi tubibutsa n'ibihe tuhagazemo ibimenyetso by'ibihe by'imeruka no kugaruka kwa Yesu rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice bibiri guhera ku murongo waho wa kabiri kuwe ibice bibiri umurongo wa kane guhera ku murongo wa kane ijambo ry'umutwe w'ijambo ravuga ngo ibuye rizima n'ishyanga ryera harimo ingingo ebyiri harimo ibuye rizima n'ishyanga ryera ibuye rizima ni Kristo nta wundi buye niwe buye rizima kuko niwe foundation y'ubugingo buhoraho niwe musingi w'agakiza kacu niwe wenyine twubakirwamo kugira ngo tuzabeho iteka noneho tubonyemo n'ishyanga ryera ibuye rizima ni Kristo ishyanga ryera ni abamwizera ni abamwemeye ni abera babiheshejwe na Kristo uyu munsi impamvu iri jambo rije nta kindi ni ukugira ngo wowe unyumva cyangwa wowe unkurikirana nawe uzadukurikirana mu gihe gikwiriye urusheho kwigenzura mbese uracyari kuri iryo buye rizima uracyubatswe ku rufatiro rw'ukuri ari we buye rizima ryanzwe n'abubatsi niwe Kristo ese ubundi uyigenzura uvuga uti ndacyari uwera kuko ibimenyetso byo kuza kwe birimo biragaragara noneho mbere y'uko anaza ibimenyetso byo kubabazwa no kurenganywa twangwa n'isi yose tuhoro amahanga yose aduhindukiranya kubwo kurwanya abera barwanya na rya buye rizima turi bubisome mu ijambo birimo biraza ariko nubu utarigenzuye ngo urebe ko ibyo bintu bibiri byujuje uri kwibuye wubatswe kwibuye rizima kandi nanone uri ishyanga ryera uri umwe mu ishyanga ryera rya Kristo ndakurahiye ntago uzaca muri ibi bintu bitwitoroye so tudatinze reka dusome guhera ku murongo wa kane Petero wa mbere urwandiko rwa Petero rwa mbere ibice bibiri umurongo wa kane havuga ngo nimumwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko ku Mana ryaratoranyijwe riba iry'igiciro cyinshi namwe mubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatangi mbyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo Yesu ashimwe hano ijambo riratubwiye ngo nitumwegere impamvu iri jambo rije biraterwa n'ibihe isi n'ibihugu n'amahanga bigezemo ubwami bw'isi
ugeze ku iherezo ryabo. Nkunda maze iminsi hari ijambo rindi ku mutima brother wanjye. Yego. Sigaye nkunda kuvuga ngo isi irimo irata ibitabapfu. Irimira? Irata ibitabapfu. Ok. Kenshi mbere y'uko umuntu apfa cyangwa ahumeye ku mwuka we wa nyuma. Yego. Hari ibyo bita ngo ni uguta ibitabapfu. None abandi ku batarize Kristo hari n'ibyo bita gusamba. Yego. Gusamba. Aho niyo benshi bari bwumve. Hari gusamba ubundi ni ibintu bibiri. Hari gusamba hari n'ibitabapfu. Ibitabapfu ni umuntu utangira gusa mu mwuka aruka. Aruka ibintu biraho ngo bakabyita ibitabapfu kuko abagiye kugenda. Noneho hakabaho n'abandi ku badafite Kristo, ubundi umuntu ufite Kristo nyakuri ntasamba. Arasinzira. Amen. Nigeze kubisobanura ngira ngo impamvu usamba iyo umuntu agiye gupfa nk'uko uruhinja umwana w'uruhinja wese ukivuka akagera ku isi afite ubuzima akavuka ari muzima atapfuye. Yego. Ni itegeko abagomba kurira. Niko bimeze. Impamvu arira ni iyi. Akigera ku isi umwuka wera akora ku maso yamufungura amaso y'umwuka akamenya yuko aje ku isi y'imibabaro. Aho yarari mu buzima bwiza mu buryo bw'umwuka. Imana ariyo imurerera mu ngobyi yayo. Abayeho mu munezero n'amahoro kuko yarari mu mwuka. Noneho kandi yageze Imana imushyize mu nda z'abantu noneho yavuka kuko mu isi n'umuntu ufite amahitamo yayo abiri. Hari amahitamo abiri, ubugingo cyangwa se kurimbuka cyane. Noneho kandi umuntu ari we ugomba kwikorera iki amahitamo, gufata inzira ashaka kandi bitoroshye. Ari urugamba rukomeye, ari intambara itoroshye. Rero umuntu iyo abivutse ako kanya akorwa ku maso akareba yuko ahwaje atakiri mu buzima bw'umudendezo bwo kubaho mu bumana, ahubwo aje kubaho kugira ngo wakora amahitamo ye, niba hanyuma y'iyi si azasubira ku mana cyangwa se azagana kukwimuka. Mu yandi magambo ni ibibazo gusa. Abareba aje mu isi y'ibibazo kuko ntibyoroshye, bigatuma arira kuko aje mu isi y'imibabaro. Niyo umuntu agiye gupfa rero afungurwa amaso y'umwuka nanone, yaba akijijwe yaba adakijijwe. Iyo akijijwe afungurwa amaso y'umwuka agatangira kureba ubwiza bw'aho ari majyane, areba umunezero, areba abamarayika bamuririmbira. Ngira ngo ibyo mbabwira ndabizi kuko hambere uriuka ko nakozeho impanuka nkajya muri koma. Narebaga ahantu narindi hari heza cyane, sinifuzaga kugaruka. Rero n'umuntu iyo agiye gupfa afungurwa amaso y'umwuka, uzarebe niyo urose inzozi nziza uzivamo, niyo uzivuye muri ababara wumva ushaka ko zikomeza. Kuko iyo warose iby'ijuru uba wumva utavayo. Noneho niyo umuntu agiye gupfa afungurwa amaso y'umwuka agatangira kureba ahantu heza kuwakijijwe, heza ari majyi, areba abamarayika baririmba, areba ibintu byiza, areba akagenda. Noneho umubiri kuko arimo agenda mu munezero ajya ahantu heza arasinzira. Umubiri we uratuza, umuntu ugasanga mwari mwicanye yagiye cyangwa mwari muryamanye yagiye itabira. Noneho udakijijwe nawe afungurwa amaso y'umwuka agatangira kureba yajya umuriro, imibabaro, ibiboko biriyo, uburetwa kwa Satani ikuzimu, baza kumwakira, areba bafite ibisongo n'amacomo umuriro, noneho akarwana kubera yuko kugira ngo agume mu mubiri, arwana na bariya baje kumwakira. Noneho kwa kurwana garuka mu mubiri kandi bitagishoboka, niwe uzasanga umubiri witera hejuru asamba. Ariko umwana w'Imana by'ukuri kuko abona abamarayika areba ubwiza bamwakira yishimye akagenda asinzira. Inshuti yanjye, haranira kuzasinzira. Amina, amina, amina. Kuko isi nubwo ishukana ariko mu isi si iwacu. Nkunda kubwira abantu nkavuga nti hari umunsi nzahirirwamo sinyiraremo. Yego cyane. Hari n'umunsi nzahiraramo ariko sinyirirwemo, ariko nkabana n'umwami w'abami Yesu. Amen. Umunezero udashira. Iyo nangiye kubivuga hari igihe numva bindenze. Mbese wowe uri mu bazasamba cyangwa uri mu bazasinzira? Rwana intambara. Kandi iyi si uko imeze irimo irarwana intambara kugira ngo abantu batazabona Imana cyane, ahubwo bagane kukurimbuka.
irabereka ko bane kwiriye kunezererwa bakiri mwisi by'igihe gito kuko niyo umuntu akabije kuri ubu nibangaye bamara imyaka ijana suko ariko ubuzima tuzajyamo hanyuma y'ubuzima buza nubwiteka niba ari umunezero ari ubugingo waho nubwiteka niba ari numubabaro nuwigiye cyose nuwiteka hano none Kristo atubwiye ngo nitumwegere iki ni igihe cyo kwegera Kristo amahanga arahagurutse isi na satani birahagurutse kugira ngo birwanye binanize umwana w'Imana kwegera Kristo kugira ngo atazabona ubugingo buhoro ariko nicyo giye kugira ngo nawe uhaguruke wegere Kristo ahubwo n'umwegera n'ubundi ni uzagushoboza hari ijambo nkunda ari wa Filipi bice 2:13 rivuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga ni igihe wowe cyo kumwemerera ugafungura umutima wawe utitaye ku mibabaro ugomba gucamo kuko isi irimo aramuhakana umunsi kuwundi mu minsi mike ibihugu byose uzajya uvuga Yesu bakubambe ariko turiteguye kubambwa baguca umutwe ariko twiteguye gucibwa umutwe ese bagukarange mu mavuta nk'uko bakarangaga intumwa ba Yohana na Yohana barakaranzwe ariko twebwe twaye tugira umumahirwe yo kuba bitaraza ariko byaje Orede tuyagazemo igisigaye ni filimbi ya nyuma gusa kugira nkunda kubabazwa n'abantu bitwa ko bakijwe wabivuze uvuga uti ikibabaje nuko abantu bitwa ko bakijwe batabireba bavuga ngo nta karengane kabera kazaba yo use ndaruta Petero wabanye na Kristo suko ndaruta Stefano wabanye na Kristo turaruta ba Filipo kuko Kristo babanye nawe akiri mu mubiri cyane barasangira baragendana bararana barababazana baranyagiranwa izuba rirabicana ariko Kristo yemera ko baca mu mubabaro kandi uyu mubabaro si uwiteka n'uwakanya gato nko kugumya ugahita ujya mu munezero witeka ryose kandi nanone uyu mubabaro uza si ikindi si uko Imana ishaka ko tubabara ahubwo nibigira ngo izina ryayo ryubahwe rero natinze iki ni igihe cyo kugira ngo tumwegere iki ni igihe cyo kugira ngo tumwegere mbese uhagaze ute uri hehe wegereye iki kuko benshi kirimo kubabaza uko iminsi irushaho kugera ku bihe by'imperuka barimo baregera isi cyane kuruta uko begera umwami wacu uko ni ukuri ngo nitumwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu none iki ni ikibazo Kristo tubonye ko ari we buye rizima kandi ngo muri we turubakanwa reka nshoje hepfo ku wundi murongo ngo ariko ryanzwe n'abantu ngo ariko ku Mana ryaratoranyijwe riba iry'igiciro cyinshi namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatanye bigera bwo gutambya ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana kubwa Yesu Kristo ikibazo gihari tubonye yuko dukwiriye kumwegera kuko ari we buye rizima rigize gute ngo kandi ryanzwe n'iki n'abantu rikomeze imfuruka ariko ryanzwe n'iki n'abantu hari ikibazo nkunda kuvuga n'ibiryo buye ryaranzwe n'abantu twebwe abazashaka kubakwa nk'amabuye kuko ijambo riratubwiye ngo twubakwe nk'amabuye mazima abantu bazadukunda isi izadukunda mu gihe uwo dukurikiye ibuye rikuru bararyanze ariko hanyuma twebwe utubuye dutoye reka tubivuge kandi nanone kuba baramwanze n'uyu munsi baracyamwanga none iyo wemewe kubaka nk'ibuye rizima ni ukuvuga ngo ni Kristo nanone ugaruka akaba muri wowe nk'uko bamwanze bazakwanga nawe kuko ari muri wowe ushaka gukundwa n'isi n'abisi wose uwa Kristo ndabisubiramo ushaka kuzakundwa n'isi n'abisi suwa Kristo yego amina ko ni ukuri abakwiriye kugukunda nabo ngabo bamenye Kristo kuko n'ubundi mwese mwubatswe muri matiriyo zimwe yego mwubatswe muri Kristo mwese muri ubwoko bumwe muri ishyanga ryera nk'uko twabibonye hejuru ariko abisi batamufite bazakwanga mu gihe bataramumenya cyane isi ubutwami bw'isi nk'uko bwamwanze ubutegetsi bw'isi
bwamuci ubwami bw'isi bwamucire witeka burana mubamba cyane abanyedini bamucire witeka burana mubamba nawe bazakwanga no kukubamba bazana kubamba bazakwica ese bazanyica cyangwa abanyange ariko bampora yuko Kristo ari kumwe nanjye cyangwa ari kumwe nawe nicyo giye kugira ngo wowe gusa wikomereze muri we ntatinze hano ku murongo wa 8 nundaho twari turi muri Petero wa mbere uce biri mu murongo wa 8 ngo nibuye risitas nurutare rugusha basitara ku ijambo ry'Imana ntibaryumvire kandi ari bo ryagenewe nje kukubwira wowe utarashaka gukizwa nje kubabwira mwebwe mwinangi urumva iki ijambo ry'Imana ribavugaho ngo musitara ku ibuye ry'Imana ariko ntimuryumvire ntago mushaka kumenya kandi ngo nibuye rigusha nurutare rugira gute rusitaza kandi kugwa kwawe wasitaye ku ijambo ese waranze kuryumva rizakugusha muri gehino muzacirwa iteka no kuba waranze kuryumvira no kuryemera kugwa kwawe kuzaba kubi kuzaba kwiteka atakira amahirwe uyu munsi nicyo gihe kuko ngo nimwe ryagenewe niko ijambo ritubwiye nicyo gihe ngo uhindukire reka dusome mu Efeso bice 2 murongo wa 19 nihuse ngera ku musozo Gita Paulo yandikiye Abefeso bice 2 umurongo waho wa 19 aravuga ngo umutwe w'ijambo uravuga ngo abanyamahanga n'abayuda ni bamwe muri Kristo amen Kristo yakuyeho amahara kubiri cyangwa amacakubiri nta muyuda baba abayuda ku mubiri baba abanyamahanga abize Kristo bose ni bamwe n'ubwoko bw'Imana ni ishyanga ryera nk'uko twabibonye umurongo wa 19 ngo nuko ntimukira abashyitsi n'abasuhuke ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera ndetse muri abo mu nzu y'Imana kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka hano hari ijambo nkunda icyambere ritubwiye ko tutakira abashyitsi ndetse n'abasuhuke abasuhuke n'abimukira ni umuntu ushobora kuva mu kindi gihugu akaza mu kindi gihugu kubwo impamvu runaka bamwita umusuhuke mwimukira utari umwene gihugu none hano ijambo ritubwiye ko ntitukira abashyitsi umushyitsi ni umuntu uzari busubireyo ari bugenda atari uwaho ariko ntituri abashyitsi mu by'Imana uwizeye Kristo akemera ryabuye akaryegera akamwegera nk'uko twabibonye muri Petero wa mbere ni ukuvuga ngo ntaba akiri umushyitsi ndetse noneho si n'umusuhuke si umwimukira ahubwo ni umwenegihugu ngo murabo mu nzu y'Imana muri ubwoko bumwe n'abera niyo mpamvu nubwo tuba turi ku isi tuba dufite ubwenegihugu bw'iwacu mu ijuru mbese wowe ufite ubwenegihugu bw'iwanyu mu ijuru kuko iyi si yo na waba uri umunyamerika uri umunyarwanda uri umugande uri umurundi uri umutanzania icyo uri cyo cyose mu isi nta bwenegihugu umuntu afite mu isi kuko umuntu amaramo imyaka ingahe ubwenegihugu ni ubwahahandi tuzamara iteka rero hariho bamwe uwemeye Kristo agira ubwenegihugu bw'iwacu mu ijuru ntawe umushyitsi ntabe n'umusuhuke kandi nanone uwamuhakanye nawe agira ubwenegihugu bwo kwa Satani aho azababarizwa iteka kuko n'umwenegihugu azaba yiteka ariko mu isi umyaka umuntu amaramo ni ijana gusa ukabije akagenda niyo mpamvu dukwiriye guharanira gushaka ubwenegihugu buhoraho ariko bwiza tutazababariramo iteka biragatsindwa kubaho niyo mu isi kuba wari uri umwenegihugu w'igihugu gihoramo intambara ugera ukumva ukavuga uti kuki koko ntabaye uw'ikindi gihugu nka uw'iki gihugu kubera iki nta mahoro akibamo biragatsindwa kuba wazaba umwenegihugu hari ahantu hatazaba amahoro aho bazaririra ngo bakahakenyera amenyo rero ntituri abashyitsi n'abasuhuke ariko uwo utari umushyitsi n'umusuhuke ni uwizeye Kristo ni uwakomeje kuko impamvu mbabwira ibi ni igihe cyo kugira ngo ubwami bw'isi burimo buraturenganye Satani arimo araduhagurukiye kugira ngo aduteshe bwa bwenegihugu ese nawe uyu munsi wafata umwanzuro ugafata ubwo bwenegihugu ukabukomeza kuko uzi ko ari ubwenegihugu bwiza buzaba mu munezero udashira
nicyo gihe nubu tari umwene gihugu w'ijuru ntago uzabasha guca muri ibi bihe kandi niba nawe ubiri mutabiri mudaha gaciro ubwo bwene gihugu waheshejwe no kwizera Kristo ngo umenye kuri umwana w'Imana uru ubugingo buhoraho nawe ntuzashobora kwica nicyo gihe hagarara komera shikama muri Kristo nawe gukomeza uzaca mu mibabaro utayumva amen natinze kuko wera tuzabiganiraho mu kindi kiganiro ngo kuko twubatswe ku rufatiro rw'iki rw'intumwa n'abahanuzi hari ikibazo ariko nzakivuga mu kiganiro gikurikira cyane ngisobanure mbese intumwa n'abahanuzi bubatswe kuri uyu rufatiro bari bubatswe kuri Kristo ku kwizera bizeye Kristo batasizeyo na gato batitaye ku magara yabo batitaye ku bugingo bwabo none urwo rufatiro bubatsweho baciye mu mibabaro ntibayitaho kuko bari bazi ko ari abashya mu isi ari abimukira ahubwo ubwenegihugu bwabo cyangwa ubugingo iwaba ari hehe mu ijuru none natwe ngo twubatswe kuri urwo rufatiro nabo bace mbese wari wigenzura ngo urebe abakubanjirije kubakwa kuri urwo rufatiro ibuzima baciyemo mbese wowe ukabura aho wibabara uvuga uti ye Imana ntiyakwemera ko nca muri ibi nta banza urebe abakubanjirije kuri urwo rufatiro baciye mu bingana iki bababajwe bingana iki bihanganye bingana iki bizeye bingana iki ese iherezo ryabo ni ubugingo buhara kubera ariko mu isi baciye mu bitoroshye natwe rero niba twarubatswe ku rufatiro tuzabigarukaho mu kiganiro gitaha nicyo gihe ngo tumara amaze turekure byose dukomeze iby'iwacu mu ijuru ndimo soza ngo ariko ngo Kristo niwe buye rikomeza imfuruka muri urwo rufatiro ntago rwabaho hatari Kristo niwe rufatiro niwe buye rikomeza imfuruka ngo kandi muri we nanone nka rya jambo twasomye muri Petero wa mbere ngo ibice bibi ngo muri we inzu yose iteranijwe neza ngo irakura ngo ibe inzu yo kubabwamo n'Imana mu buryo bw'umwuka mbese wowe wubatswe muri Kristo uri inzu y'umwuka wera kugira ngo umwami w'abami Yesu Imana yacu iture muri wowe igushoboze guca muri ibyo byose uzabicamo utabyumva utabyitayo ndabakunda cyane hunga udapfa hunga utarimba amen Yesu aguha umugisha muvandimwe nawe birashoboka ko ushaka gukizwa tugusabye gusubiremo iri sengesho uvuga uti mwami Yesu nje imbere y'ubwiza bwawe nemeye ko ndi umunyabyaha kuva uyu munsi ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye unyandike mu gitabo cy'ubugingo nzi ko uzaza gutwara abawe nanjye ntuzansike mbaye umwana wawe umbere data mu izina rya Yesu Amen. Amen. Yesu aguha umugisha muvandimwe urakijijwe kandi nukuri urebe kuri link aho ngaho hari nimero hari iki byose na nimero y'umuvandimwe turaza kuyishyiraho ndetse ashobora kuyivuga guteranya ikimenyetso cyo guteranya 256 7 5 3 3 8 3 1 2 murakoze cyane Amen. Yesu aguha umugisha turabasabye amahoro y'Imana nubuntu ubonerwa muri Kristo Yesu ikomeze ibibane na buri umwe wese mu izina rya Yesu amen. Bye bye. Yesu aba umugisha mwinshi turi kumwe naka garuka ni mu butumwa bw'icyumweru gitaha hunga udapfa iki nicyo gihe gikwiriye cyo guhunga kandi ni ukuri muvandimwe hunga vuba vuba kuko hari igihe ushobora kubura umwanya wo guhunga sawa Yesu aba umugisha bye bye ijoro irakuze naje vuba yoro umugeni naje vuba